Twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana. Muraho neza, tugarutse muri bya biganiro mukunda muri benshi. Uyu mwanya tugiye kuganira ubuhamya. Tuzi yuko mukunda ubuhamya kandi koko buri muntu wese akwiriye gukunda ubuhamya. Iyo uganiriye n'umuntu wanyuze mu buzima runaka, nawe buguha amahirwe yo kumenya ubuzima wabaho, kugira ngo ubashe kugira ubuzima bwiza, utekereze neza, upange neza kandi bikunde. Ubuhamya tugiye kuganira ni ubw'umugabo wakize imidido ndetse n'amahwima, icyo bita asima. Iki kiganiro ni ingenzi cyane kuko ibyamukijije ari ibintu bitoya cyane bisa n'ibisuzuguritse. Nawe nugikurikira kugeza ku musozo, uzajya ubikoresha ubashe kugira ubuzima bwiza. Uwo muri kumwe nk'ibisanzwe ni Nzayisenga Jeanne Paul enseignant et naturopathe, mwarimu na diwani wa afya, ndi umurezi n'umujyanama w'ubuzima. Niba mwarakanze subscribe n'inzogera mu biganiro tubaganiriza buri munsi, mubonamo impanuro zatuma mugira ubuzima bwiza. Gusa wowe niba utarayikanda nawe yikande, uzaje ugira amahirwe yo gusangizwa ikiganiro twaguteguriye uwo mwanya. Ubuhamya bw'umugabo wakize imidido ndetse n'amahwima byagenze bite? Umwanditsi w'iki gitabo mfashe mu biganza yitwa Ernest Gunter. Iki gitabo cyitwa La nourriture vivante. Tugiye kububasomera ku rupapuro rwa 21. Kandi umuntu wakize iyi ndwara ni se w'uyu mugabo. Murumva yuko ubuhamya bwizewe kandi bwatuma mugera ku byiza runaka. Ku rupapuro rwa 21 batangira batubwira ngo par le régime cri et par le jeûne toutes sortes de maladies peuvent être guéries. Umuntu akoresheje kwiyiriza ubusa no kurya ibyo kurya bibisi. Imiti ibiri ikomeye cyane, kwiyiriza ubusa no kurya ibyo kurya bibisi. Umuntu abikoze neza, indwara zose arwaye zabasha gukira. Umwanditsi avuga amagambo akomeye agira ati mon propre père était atteint au plus haut degré d'œdème et d'asthme cardiaque. Papa umbyara yari arwaye indwara ikomeye cyane y'imidido ndetse n'amahwima. Sa guérison me fit une impression profonde. Gukira kwe byarantangaje cyane. Urumva ni ibintu byabaye nk'igitangaza. Ni ukuvuga yuko yavuwe n'umuti abantu basuzugura, arakira, akira neza kandi mu buryo bwiza. À cette époque, je n'étais pas encore crédivore. Icyo gihe ntabwo nari nakamenya agaciro ko kurya ibyo kurya bibisi. Et j'avais peu de connaissances et d'expérience dans les méthodes de guérison naturelle. Inararibonye yanjye yari nkeya kandi ntabwo nari mfite ubumenyi bwinshi mu buvuzi gakondo, icyo bita méthode naturelle cyangwa se la guérison naturelle. Mon bon sens me disait bien que les organes de notre malade auraient grand besoin. Ubwenge bwanjye, icyo bita bon sens, ubwenge bwanjye kavukire bwambwiraga yuko umurwayi wacu ukomeye akeneye cyane kwiyiriza ubusa igice de nettoyage, gusukurwa, et de renouvellement radical et qu'il devrait supprimer complètement la viande et le sel, ndetse no kubururwa k'umubiri we mu buryo bwimbitse, akaba yahita areka inyama ndetse n'umunyu. Il n'était âgé que de 56 ans et malade depuis quelque temps déjà. Yari amaze kugira imyaka 56 kandi indwara yari ayimaranye igihe gitoya cyane. Murumva yuko hari abantu barwara indwara barengeje imyaka 45, 50. Uyu we yari afite imyaka 56 kandi iyo umuntu yamaze kurwara indwara zikomeye bavuga yuko muri iyi myaka yegereza izabukuru umuntu aba atabasha kuyikira. Ariko uyu mutangabuhamya ari gutanga ubuhamya bw'ukuntu se yabashije kurwara ndetse no kuvurwa akabasha gukira neza. Aravuga ati namuhaye inama nyinshi ariko yarazanze, ahubwo biringiye muganga wo mu karere k'iwacu, bamwiringira yuko ari we uzakiza umurwayi wacu. Muganga yamuteraga inshinge inshuro nyinshi kandi inshinge yamuteye akazongera akazisimbuza izindi kugira ngo umurwayi abashe kumukiza neza. Yamutegetse regime ikennye ku nyama ndetse n'umunyu, ariko ntabwo
indwara ye yakize bitewe n'uko atari yamubujije inyama burundu. La notion pauvre en viande était assez souple. Abantu bibwiraga yuko kurya ibyo kurya birimo inyama nkeya ari byo byatuma umuntu yanguhirwa, ariko ntabwo ariko byagenze. L'état du malade s'aggravait visiblement. Indwara y'umurwayi yarushagaho gukara. Le médecin n'avait pas l'air de croire à la guérison car à part des piqûres, byarangiye muganga atizeye yuko azabasha gukira, kuko usibye inshinge yamuteraga nta kindi kintu yabashije kumuha, kuko muganga nawe yari yatakaje ibyiringiro. Les jambes du malade enflaient comme des boileaux de foire. Amaguru y'umurwayi yarabyimbye amera nk'ibipirizo byo mu isoko, ntabwo yari akibasha kujya kwa muganga, maze bituma muganga ari we uzaja kumwirebera mu rugo kugira ngo amutere inshinge. Par suite de l'œdème, icyakurikiye ku ndwara y'imidido ni amahwima yatangiye kurwara et devait si pénible qu'il n'était pas question pour le malade de penser à dormir, que ce soit le jour ou la nuit. Indwara y'amahwima indwara y'amahwima yarakaze cyane kugeza ubwo umurwayi atabashaga gusinzira, yaba ku manywa cyangwa se nijoro. Nta kubaza muganga inama nakora kugira ngo umurwayi wacu yoroherwe, natangiye kumuha amatizane. Tizane ni ji y'imboga cyangwa se imbuto, ibyo byose nibyo bita tizane, ariko iyo bageze kuri tizane baba bashatse kuvuga ikinyobwa kigira imbaraga zo kuvura, ariko ntabwo byatanze igisubizo cya nyacyo, kuko igifu cy'umurwayi cyari kiremerejwe cyane n'ibyo kurya bipfuye yaryaga, bigatuma amaraso ye yandura kandi bigatera indwara kwiyongera, kandi ibyo yaryaga nibyo byari byaramuteye indwara ndetse bimutera n'indwara zitandukanye. Umwanditsi w'iki gitabo akomeza avuga ngo le poison de piqûre ajouté encore à l'intoxication au lieu de la maîtriser, ndetse n'uburozi bw'inshinge bwatumaga uburozi bwiyongera aho kugira ngo umurwayi atora agahenge. Si j'essayais de convaincre mon père de suivre un autre régime, il répliquait que le docteur était plus qualifié que moi. Iyo naganirizaga papa buryo ki yagira ubuzima bwiza, nkamuganiriza no kuri regime yakurikiza akagira ubuzima bwiza, yansubizaga ko ntarusha ubwenge muganga. Kandi koko nawe niko wasubiza. Uramutse uvurwa na dogiteri wize amashuri ubizi neza n'abaganga biringira, akananirwa kukuvura, gutekereza ko umusaza cyangwa umukecuru yakuvura ntabwo bishoboka. Agusabye no kukuvura wamubwira yuko atarusha ubwenge dogiteri, kandi koko ni by'ukuri waba ufite ukuri. Gusa ukamenya yuko buriya igisubizo cy'ubuzima bwa muntu inshuro nyinshi ugisanga aho utatekerezaga. Nyabuna ntukajye usuzugura impanuro z'ubuzima, cyane cyane impanuro zatuma ugira ubuzima bwiza. Noneho uyu mwanditsi akomeza atanga ubuhamya bukomeye ati, ahangaha nibwo namenye ko umuntu ashobora kwizirika ku myitwarire cyangwa ku kamenyero ku byo kurya, maze mu buryo atazi bikamutera kubyiyahuza bitewe n'inda nini, icyo bita suicide par gourmandise. Umuntu ashobora kwizirika ku byo arya, wamubuza kurya inyama ntabyemere, wamubuza kunywa amata bitewe n'uburwayi arwaye ntabyemere, wamubuza amagi bitewe n'uburwayi arwaye ntabyemere, wamubuza ifiriti, inzoga za ji n'utundi tuntu turyohera ntabyemere. Ugasanga umuntu yiyahuje ibyo kurya bye bitewe n'inda nini, kandi ugasanga indwara koko zibashije kumugeza ku munwa wa rwobo kandi zimukenye. Nyabuna umuhanga w'ubuzima akora ibishoboka byose akaba umurinzi w'akanwa ke, nibwo twakwizera yuko yagira ubuzima bwiza. Umwanditsi w'iki gitabo akomeza atanga ubuhamya bwa se agira ati, il me semble souvent qu'il ne devait exister pire martyr que celui enduré par mon pauvre père. Byari bigaragara yuko nta muntu wahohotewe n'ibyo kurya cyane nka papa.
yari yarariye ibyo kurya bibi bimutera indwara kandi akomeza kubirya anarwaye, bikagaragara yuko umwiyahuzi wa mbere ari se. Il gémissait la nuit entière, yararaga ijoro ryose aboroga. Lorsque sa détresse y atteint son apogée et que la fait sembler imminente, igihe umubabaro we wari ugeze mu bushorishori bwo kubabara kandi bikagaragara yuko iminsi yo kuva ku isi yatangiye kugaragara neza. Il me demanda enfin, ambaza inama igira iti ofo qu'est-ce que tu entends par ce régime? None se mwana wanjye iyi regime uvuga uyivugaho iki? Il avait capitulé, yari yamanitse amaboko et était enfin disposé à suivre mes conseils. Yari yamanitse amaboko, igabo ryose yarishyize hasi, yiteguye gukurikiza inama zanjye. Ngaho kurikira wumva ko umwanditsi yagiriye inama se byamukiza kandi bikabasha kugera ku gisubizo cyiza. Aravuga ati irurosi inikema quelque cuillère d'oignon haché sur une mince tranche de pain belé accompagnée d'une tisane diurétique concentrée. Namukatiraga igitunguru cya onyo nkagikata neza, akaba ari cyarya, yamara kukirya akanywa tizane. Nababwiye ko ari ikinyobwa kivura, ushobora gukora mu mashu, muri karote, muri beterave, muri poivro cyangwa se muri epinari n'izindi mboga zose zivura. Aravuga ati namukatiraga igitunguru cyonyo ngakurikizaho katizane kugira ngo abashe kwanguhirwa. Niko yabayeho, ibindi byose yarabiretse agendera kuri iyi regime. Navuga ngo ni regime sévère cyangwa se ibyo kurya bikakaye ariko bigeza ku gisubizo cya nyacyo. Umwanditsi aravuga ati à chaque repas, il recevait provisoirement la même chose. Igihe cyose twamugaburiraga bisa naho ari ibi twamugaburiraga gusa. Murabona ko ari ibyo kurya ubiganirijeho umuntu wabona ko ari ibyo kurya by'ubwiyahuzi, ariko ibyo twibwira ntabwo aba ari byo. Dukwiriye guhindura imyumvire ku birebana n'ibyo kurya kugira ngo tubashe kugera ku ntambwe nziza. Entre deux, il devait souffrir de faim et jeûner. Ikigeretse kuri ibyo, yari asabwa kwihanganira inzara no kwiyiriza ubusa nk'umuti wamukiza neza burundu. Ngaho abantu bihanganira gusimbuka ifunguro nibo bakeya. Abantu wabwira ngo nibura mureke ifunguro rimwe ku munsi, nibura umubiri wanyu uruhuke, aba ni bakeya cyane. Ariko usibye kugaburirwa utwo kurya dukakaye, icyo bita regime sévère, yagombaga no kwihanganira inzara akiyiriza ubusa. Comme il était habitué à manger bien épicé, bitewe nuko yakundaga ibyo kurya birimo ibirungo, il aimait beaucoup sa tartine d'oignon, yakundaga agasalade namuteguriraga. Il en aurait mangé plusieurs l'une après l'autre si je l'en avais autorisé. Iyo mwemerera kurya byinshi, yashoboraga kurya byinshi cyane. Murumva yuko n'agasalade yamuteguriraga kari karyoshye kakamutera apeti, ahubwo akumva yarya na byinshi. Naturellement, il ne lui fit pas permis de s'asseoir à la table familiale car il n'aurait pu s'empêcher de goûter aux bonnes choses qui s'y trouvaient. Muri kamere ntabwo yari yemerewe noneho kwicarana ku meza n'abandi bantu, kuko inda nini yari afite amaranye igihe kirekire ntiyashoboraga kumwihanganisha kutarya ibyo kurya bisanzwe. Kubw'ibyo uyu mwanditsi avuga yuko yamutegetse kujya yihugika ahantu runaka akabona kurya ibyo kurya runaka. Murumva yuko inshuro nyinshi kugira ngo dukire bisaba kwifatira icyuma ku muhogo ukimetriza, icyo bita la maîtrise de soi, kwifatira icyemezo ukitegeka. Umwanditsi umwe wanditse igitabo cyitwa Ministère de la Guérison yaravuze ngo mu nzira yo kwigomwa ndetse no kwitamba habonekeramo amahoro n'ubuzima bwiza. Kubw'ibyo rero hari igihe bidusaba guhindura akamenyero kacu kugira ngo nibura tubashe guhindura icyerekezo cyacu, tubashe kugira ubuzima bwiza. Umwanditsi akomeza avuga ati
À l'espace de 24 heures, l'enflure de jambes avait disparu. Mu gihe cy'amasaha 24 kubyimba kw'amaguru ya papa kwaragabanutse cyangwa se kwari kwavuyeho cyo bita disparition. Murumva yuko uyu muti aba ari ingenzi cyane. Nyabona abantu murwaye imidido mujye mwiyiriza ubusa. Ushobora kwiyiriza ubusa wariye agasarade karimo igitunguru ukavangamo n'utundi tuntu ugasanga indwara yawe no mu masaha 24 gusa indwara yawe yagabanutse. La deuxième nuit déjà, notre malade dormit très bien et l'asthme cardiaque s'en était allé. Mwumva inkuru nziza. Mu ijoro rya kabiri umurwayi wacu yatangiye gusinzira neza kandi n'amahwima yari yavuyeho. Mbega inkuru nziza, amahwima yari yavuyeho kandi umurwayi wacu abasha gusinzira neza. Iyi ni inkuru nziza cyane umuntu uwo ari we wese akwiriye kwandika ahantu runaka akamenya yuko ibyo dusuzugura byanga bikunze bikiza indwara kandi bikazikiza mu buryo bwiza. une série de 2 ans à la jambe se ferma à 7 jours et la semaine suivante mon père marcha jusqu'au village voisin. Igisebe yari amaranye imyaka 2 ku kuguru cyakize mu minsi 7 kandi mu cyumweru gikurikiyeho papa yabashaga gutembera neza akagera mu mudugudu duturanye. Éloigné de 2 km wabaraga yagendaga nk'ibirometero 2. Tout cela paraissait miraculeux après une maladie si grave. Ibi byose byagaragaraga ko ari igitangaza gikomeye cyane. Nyuma yo gukira indwara yari ikomeye cyane, murumva yuko indwara yari ikomeye cyane. Iyi ndwara yari ikomeye cyane, murumva yarabyimbye amaguru, abyimbye n'amaboko, icyo bita edeme cyangwa se imidido. Hepfo baravuga bati ubuhamya ndi gutanga j'atteste n'avoir exagéré. Ubuhamya ndi gutanga ntabwo ari amakabya nkuru. Ubuhamya uyu mwanditsi ari gutanga ni ukuri kwabayeho kandi koko ugiye kubishakisha ku nkoranyambaga n'abandi bose babiguhamiriza. Dès le changement de régime, le traitement par piqûre fut arrêté. Amaze guhindura imirire ye, guterwa inshinge byarahagaritswe progressivement. La carte de menu s'enrichit de mets variés. Hanyuma twagiye tumuhindurira ibyo kurya akagenda bisimburanya. Turavuga ibyo kurya bibisi, ntabwo yakomeje regime y'ibitunguru gusa, ahubwo bakomeje n'indi regime cyangwa se bakagenda bongeramo ibindi. Bien que les souffrances de la faim le tenaient encore un certain temps, nubwo yakomeje gukubitwa n'ibiboko by'inzara. Murumva umuntu wamenyereye kurya imikati, akarya amafiriti, akarya ibintu bidasanzwe, kurya ibyo kurya bibisi gusa ntabwo byabashaga kumwihanganisha inzara. Inzara yaramukubitaga. Le convalescent collaborait avec enthousiasme. Nubwo umurwayi wacu inzara yabaga imurembya cyane, yaganiraga n'abantu anezerewe cyane, ryishimye cyane bitewe n'ubuzima bwiza yari afite. Twegereje umusozo. Uyu mwanditsi yanditse amagambo akomeye ari hasi agira ati: non seulement les maladies graves peuvent être guéries par le régime de crudité mais également les petits maux. Indwara z'ibikatu, icyo bita indwara zikomeye maladie grave, nge nzita indwara z'ibikatu cyangwa se indwara njyana muntu. Uyu mwanditsi ati indwara njyana muntu ntabwo arizo zibasha gukizwa n'ibyo kurya bibisi gusa, ahubwo n'uturwara dutoya sekino konte pa komu maradi abantu badafata ko ari indwara natwo twakizwa n'ibyo kurya bibisi. Par exemple le maux de tête, kuribwa n'umutwe cyane, les éruptions cutanées, ibishishi byo ku ruhu cyangwa se indwara zibasira uruhu, la laine fétide, umwuka unuka wo mu kanwa, la fatigue, umunaniro ukabije, et la constipation, ndetse no kugomera, icyo bita kugomera mu Kinyarwanda cyangwa se kwituma bikugoye. Izo ndwara zose zirakira. Uyu mwanditsi aravuga ati n'umuntu wabaswe n'inzoga ndetse n'itabi atangiye yiyirije ubusa agakurikizaho kurya ibyo kurya bibisi, izi ndwara zose nazo ubu bucakara bwo kunywa itabi ndetse n'inzoga nabwo yabusezeraho. Baravuga bati quelqu'un a même affirmé que le régime cru remplaçait le sommeil. Hari n'umuntu watanze ubuhamya ahamya yuko kurya ibyo kurya bibisi bibasha gusimbura ibitotsi.
Kubera iki? Ushobora kutabyumva neza. Iki gitabo kirabivuga kiti après avoir passé des heures blanches il ne se sentait le jour suivant ni fatigué ni engourdi par le manque de sommeil. Utanga ubuhamya aravuga ngo nyuma yo kumara amasaha menshi ndi kwiga nijoro kuva nimugoroba kugeza mu gitondo nabuze n'agasaha na kamwe ko gusinzira. Ku munsi ukurikiyeho numvise ntananiwe kandi ntafashwe cyane n'ibitotsi ngo bitume ntakora imirimo isanzwe. Aha rero murabona yuko umuntu akwiriye gukora ibishoboka byose akivuza ibyo kurya bibisi maze akagira ubuzima bwiza nk'ubwo abantu bamwe na bamwe bagiye bagira nyuma yo kubikoresha igihe kirekire. Inshuti bavandimwe, tudahwema kubana mu biganiro bitandukanye by'ubuzima, tubashimiye kuba mwaramaze gukanda subscribe n'inzogera, mwigiriye neza. Wowe niba ari bwa mbere duhuriye muri ibi biganiro, nawe ikandire subscribe n'inzogera, uzaje ugira amahirwe yo gusangizwa ikiganiro twaguteguriye uwo mwanya. Gusa ukamenya yuko nubwo twababwiye ibanga ryo kurya ibyo kurya bibisi ukabasha gukira kanseri, imidido, amahwima, hypertension, diabete, umwijima, impyiko, amara, infection zo mu maraso, kuribwa n'umutwe, indwara z'amaso, umwuka unuka wo mu kanwa, indwara zo kuribwa n'umutwe bya hato na hato, ndetse n'indwara zibangamira inshingano z'abashakanye n'izindi ndwara nyinshi. Umuntu ntabwo yemerewe kurya mu kajagari. Nubwo wagira inzara ikomeye cyane, ntabwo wemerewe kurenza inshuro 3 uri kurya ku munsi. Warya mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Noneho waba ushaka kwivura kandi ugakira vuba, ukarya inshuro 2 gusa zirahagije. Umuntu agendeye kuri iri hame bita la règle d'or cyangwa se ihame rya zahabu, byanga bikunze yakira indwara zose kandi zikabasha gukira neza. Noneho ubwo akaryoshye kadahora mu kanwa ntashire, ahubwo akarekwa icyakoragaho akaryoha hasubiwemo. Munyemerere mbe mbasezeyeho, kandi ubwo mwabonye ko ibiganiro ari ingenzi ku buzima bwanyu bwa buri munsi, cyane cyane kuhereye none buri wese ashobora kwibera muganga, ushobora kwimenya kandi mu by'ukuri akabasha no kwivura indwara yaba yarwaye. Munyemerere tuje tubana buri munsi muri ibi biganiro, namwe muzakuze ingabire zo kugira ubuzima bwiza. Mbaye mbasezeyeho, naho ubutaha.